bw'umunaniro. Ako mbona ukora cyane ntiwibuka sumu. Ubwo ntugera hari icumbitse mu babikira witura hasi ubwo he nubwo ubasha kurya? Wabimenye. Muri iyi minsi ndaburara pe. Akazi kuriya umusaza kagiye kuzanyica. Nana n'umukobwa we twafatanye ngo ntahari. Namuzehe ntahari. Kandi ibyo bagiyemo nabyo mba ngomba kubikurikirana. Ubikurikirana byose se mama? Cyane rwose. Kugira ngo afungurwe ikindi kigo cya papa w'i Nairobi se nitwabanje tugakora inama. Hanyuma se ubundi kuki mutajyanye we? Umva Furahadi. Twari kugenda twembi se hagasigara nde na papa we yari yagiye. Ese sumu. Bagiye n'indege cyangwa bagiye n'imodoka? Bagiye n'imodoka y'inshuti ya se. Ngo bashakaga no kwitemberera. Wigiye n'indege hari ibyo utabona. Maze nageze amahirwe sheri wanjye niwe wabajyanye. Uriya najya ariko tuzafata kuwanjye nanjye ntembereye. Hanyuma se igitekerezo cyo kugenda n'imodoka uwagitanze uramuzi? Fura. Ntabwo wanyizera rwose ntiwambwira ibyabo byose. Kandi nanjye sinkenera kubimenya. Asumuta rero ndagusabye ngo ukanguke. Nkanguke se ndasinziriye Fura. Ariko Sumu. Ntubona ko ukundwa n'umusore mwiza? Umukobwa wese yakwifuza. Uwamwifuza wese ntiyamubona Fura. Kuko nezerwa wanjye arankunda. Gikomeze wizera abantu cyane n'akazi kawe. Ariko Fura. Nicyo ushaka kuvuga ukomeza guca iruhande. Asumu. Mwembi ndabakunda. Sinabona aho mbihera. Ndabizi. Wowe icyo ngusabye ni ugukanguka. Ntukomeze kuba mwisumba ko abantu bose ari beza. Cyangwa ko bazahora bagukorera ibyiza gusa. Kuko se wanze kwinjira ngo urebe aho ncumbitse neza. Mbabarira pe. Mbabarira ni uko rutaninza kandi dusize abasaza inyuma agomba kujya kubafata. Reka basigaye mu nama n'abafatanyabikorwa babo. Niwagukenera baraguhamagara rwose. Ngomba kumva kuba ndi hafi y'aho barariko. Warabibonye uyu mujyi urimo imodoka nyinshi ntinze nakwica akazi kanjye. Ese ubwo wampaye nibura iminota ibiri koko neza. Ariko kugera aho ucumbitse birakumarira iki? Nyine urahamenye. Ntacyo nzahamenya ejo basi. Ejo urabyemeye koko neza? Sinjya mbeshya uzabaza se umutaranzi. Umwana wahiriwe sha. Njyewe se? Oya uwo nguwo uvuze. Eh, nanjye nuko ariko. Neze. Ndakumva. Neze ariko ejo nimugoroba ari njye nawe. Abasaza ntibazakora bazirirwa ku macumbi yabo. Ntago bazagukenera ndabizi. Aho uzashaka kujya hose nzahakujyana. Ko ntazanywe n'akazi se nzagakora. Oya, si akazi tuzajyamo ni ugutembera. Tuzajya ku mazi magari dutembere neza. Ubwo se wavi naho utageze ku mazi koko ngo nifotoze, wazagenda uvuga ikisi ubwo ngubwo. Reka tugomba kwitemberera turacyari bato nta mpamvu yo kwifata nk'abariya basaza twazanye. Ubwo se nge nawe tuzaganira iki koko tuyishiye? Ko turi urungano se twabura tuganira iki? Wamugani. Nzakwigiraho ko umuntu yakora ishoramari agatera imbere umaze kubimenya kubera gukorana na papa wawe. Shandumva ntava hano mu modoka. Ntacyo reka ngukingurire. Oya, ikibazo si ugukingura. Nirungu ngiye kugira dutandukanye sha. Namwe murara mu hoteli meza se nta televiziyo irimo ngo ikumare irungu. Televiziyo se koko. Wanze kuza ngo nibura tumarane iminota mike ngo televiziyo. Televiziyo se ni umuntu. Mbabarira ntundakare tuyishi. Nari nzi ko yapfa kumara umuntu irungu. Ntusubira ku kazi se papa? Ugira ngo simeze neza umuntu. Urumva umeze ute se? Kuva ejo umuvuduko w'amaraso ntumeze neza rwose. Ibi ni ibiki ko ntako ntagize nibura ngo nubahirize amabwiriza abaganga baguhaye koko papa? Ntacyo ngushinja mwana wanjye, ni njye rwose. Papa, ubwo wariye umunyu kandi? Wonyine se ubwo ko nanyoye na za byeri ebyiri. Mbega data, ubwo wabikoreye iki koko? Uzi neza ko babikubujije rwose. Nahuye n'abandi basaza mu bukwe mbura uko mbigenza pe. Ngenzi n'inshuti yanjye ntiyari kuba umubyeyi yashyingiye umukobwa we ngo nzange rwose. Ko papa nawe kumva se nyine yashyingiye umukobwa we, kuki ushaka gupfa udashyingiye abakobwa bawe? Kivuga ni ibiki umuhungu? Papa, ko tubahiriza amabwiriza ya muganga bishobora gutuma indwara ikwica. Urumva? Ubwo urumva agahinda wawe udusigiye njyewe na mukuru wanjye koko? Mbabarira sinzongera mwana wanjye. Papa,
mama yakudusigiye turi abana bato ndakwinginze rwose twane neza uzadushyingire sibyo murambisa imana mwana wa bita nabaye kandi nagenda ntuje kuko mwakuze ngaho rero jya kwa muganga niba wumfuta ameze neza imiti ndayifite reka ndyame nduhuke sinjya ku kazi rero kuko sinagusiga wenyine utameze neza jya ku kazi mwana wa nta kibazo gikomeye mfite humura ndumva mu ntangiriro twashyiraho abakozi bakengera bako hanyuma ubwo umuhungu wawe yabyemeye rero ubwo ni nawe wanabayobora nyine umukobwa wawe yemeye ko zoherezayo umukona buri mufite ngo amenyereye akazi asumuta ntabwo namurekura uriya mwana avuye hariya ahantu rwose byazamba oya yabyemeye atayise oya nta kibazo ubwo none uzahohereza umukobwa wawe hari ikibazo se yishime se namwohereza atabishaka akabyemera abaho nyamara nibyo byiza kuko umukobwa wawe yabagiye no gukora n'umuhungu wanjye kugira ngo bamenyane kandi bamenyerane ariko oya ntidukwiye kuvanga ishoramari n'ibyo ngibyo uvuga ngira abakwe tubivanze ubucuruzi bwacu bwasubira inyuma dukora ibyo tugomba kuba dukora ngira uti bwatera imbere ahubwo kuko icyo dushaka twese ni ukubaka ejo hazaza h'abana bacu ni ibyabo rero kandi baba babyibereyemo ntibyemera ko ari ibyabo ariko n'ibiraba ibyabo duhari tugomba kubibungabunga nta kibazo ubwo wowe n'umukobwa wawe muzumvikane niba ariwe uzajyayo akajya kumenyereza abashya cyangwa niba muzahitamo uduha umukontabure uretse ko numva umutsimbara y'umukomeyeho turabiganiraho rwose azanyumva mutwara buhoro akanyumva umukobwa wanjye tuyishime turaziranye cyane nta kibazo rwose ariko se ubundi uriho we ko kuvuga ari ugutaruka ubundi uriya mukobwa ugukorera ukomeyeho cyane ko nabonye ari umukobwa mwiza buriya nta kuntu ra ukuntu kugenda gutengera bako amara rero uriya ukeneye umuntu mu buzima bwawe mugenzi wanjye amafaranga yo urayafite ariko sizi impamvu wiyi mu buzima bwiza ukaba ushatse kuvuga ko njyewe se ntatinyuka kwiyegereza asumuta umwana mbyaye cyahe se waramubyaye ubundi se ntiyagejeje igihe cyo gushaka kuremera ko ari umwana uzi ubwenge nawe ntazagucike rwose oya njye sintekereza gutyo ngira bako oya ahubwo birantangaje kubona utekereza utyo uri umuntu w'umubyeyi umubyeyi none se si n'umubyeyi nyine rwose ndakubeshye njye wumvite abakobwa nk'aba batatu ushatse kwaza kundaza ntiwuza nyigira bakureka nkubwire pe iyo menya ko ari ukutesi nari kwemera gufatanya nawe ubucuruzi kubera si ngira bako uko ni uguhemuka pe ni uguhemukira igihugu wangiza abana n'ahazaza rwose vuga buhoro urambabaje cyane ngira bako ntabwo aba ari byo ariko nawe ntukivumbure nk'abana ndashaka kumenya ikintu kimwe fura kimwe cyonyine uramenye ariko ntunkanike kuko ntuhunze tuyishime fura kuki nakubitse ibanga ukamvamo koko ngewe fura none se kuki nsigaye mbona mucuti wacu atanyishimiye sinigeze mubwira ko umukundira umukunzi kandi kugerageza kumwiyegereza pe naketse ko waba warabimubwiye ko nkunda Nezerwa kuko yarahindutse pe kandi ku buryo bugaragara kandi nari nzi ko nzabitwara buhoro buhoro kugeza mbateranije bagashwana umugambi narawutangiye ako tuyishi kuki ushaka gusenyera mugenzi wawe koko inshuti yawe inshuti yawe erega inshuti y'umuntu ya mbere niwe ubwe sinakunda undi muntu ntabanje kwikunda nanjye nintabona uriya musore nta mahoro nzagira gukomeza kuba hagati yawe nasoma utanzi ko ukunda umusore bakundana rero bimaze kundambira tuyishi ibanga ryawe riramvuna cyane nta wundi mfite naganira nawe fura nta murumuna wanjye ngira nta mukuru wanjye ngira ibyo urabizi niwe wenyine mbasha kubwira ibindemereye kuko sinabibwira papa cyangwa masenge niba rigiye gusa wabwira ibyo rero wari ukwiye no kwemera inama nkugira kuko ndi inshuti yanyu mwembi umutego wa mbere natize wafashe ubusa ndekasha nari nzi ko sumuta nabo n'amafoto yanjye na Nezerwa azahita murakarira bagashwana none byafashe ubusa n'ukuri akugura iki koko nubwo rero uvuga ko ukunda umenya utazi urukundo icyo ari cyo tuyishi urukundo rw'ukuri ntirusenywa n'ifoto erega nashakaga ko sumuta ajya gukorera muri Kenya ngo batandukane bataragira ngo babane none papa yabyanze ibyo aribyo byose urakorera inshuti yacu asumutse
twishimye ko turi batatu badatana dukundana nk'abavandimwe kuko waretse umukunzi w'undi mwana. Erega sha ikimbabaza nuko imitego ntega yose ngo mbikemure nta kibi nkoze itari gukunda fura ntabwo nzukunza kubigenza rwose. Nta kibi ukoze twishimye. Nta kibi rwose. Ese kibi kirenze gushaka gutanya abakundanye ni iki? Fura uriya musore yaranyobeye nkubwije ukuri ko ntazi uko akoze. Wari wabona umuhungu ukoreye ibishoboka byose ngo umwereke ko umukunda ariko ntabibone. Shawiseka ndese n'ibinyamikunda muri we yaramaze kureba handi urumva ibyo wakora byose yabibona tuyishimye. Ariko uratekereza ko turi muri Kenya namujyanye ku mazi musaba kumfotora nambaye twatwenda bajyana mu mazi nyine do urabibona nawe yaramfotoye ndangije musaba ko twifotozanya ariko icyo gihe naraprofise shaho muryama hofura baba we numva umutima wanjye uratuje kandi wa mukobwa we nturi muzima ukubona uri muzima gusa nyina amafoto muryamyeho bikabije yansabye kuyasiba ayo nasize madakabije niyo neretse asumuta ngira ngo ndarukongeje ariko biranga bibyo byubusa nge ndi wowe rero nazibukira ariko menye utarakunda fura menye utarakunda ngo wumve uko yemera ukunda narakunze ikitarambona gukunda wakunze undi kandi mbizi. Wakwisubira mu kazi kawe nta kibazo gikomeye kiri aha dore ko muri umuntu waba gutera ubwoba gusa urabona ndumwana kuko papa ubwa mbere yararwaye ndakwihorera ariko ejo wundi namujyanye kwa muganga n'inzu nabuza kuguhamagara ariko mbona n'abankoza amakosa ariko nakubwira naranamuhamagaye mu ijwi rye numva atameze neza ariko arambeye. Nyamara uwo munsi nari naniriwe ku kazi rwose. Rata sumu papa ntakigira disipuline muganga yamutegetse. Uwavuga ibiki umuntu? Reka mbivuge papa, inshuti ze zisigaye zimutwara mu kabari agasoma kuri byeri ubundi akaza yarayi burushete kandi ziba ziriho umunyu. We papa niki gitumye nasubize irambuye icyo narambuye ni ukurya ibibishya ibiryoshye bihari kwiki none se nkiri ntako twumvikanaga ukanyumvira ukubaha ibyo muganga yakubwiye wari ubaye iki ariko mwabana mwe ntimunzi ibiryo bitagira umunyu uko bibiha ko nari maze kubimenyera tubisangira ariko papa buriya rero ni uko wabiryaga ntawe ubiguhatiye yewe ari itegeko wari kubirya ugononwa nkanjye papa rwose ntidushaka kukubura turacyagukeneye hari byinshi duteganya kukwereka kandi byiza mu bukwe bwacu aho zukuru bawe dufashe rwose dufashe n'abakobwa bangana namwe barashyingirwa umunsi ku wundi noneho waraturambiwe papa ikibazo oya da ariko niwe na mukuru wawe uyu nguyu uwo wafitanye gahunda we rwose ndamuzi dore ubu ngubu rwose umusore yatangiye no kubaka inzu yigeze kure wese ubu ngubu bite muhuza mureka aracyari umwana papa nako niyivugire nawe se uyu munsi mukekana n'uyu ejo nkamubonanye n'undi waba ari kumwe none siwe bazanijwe papa bariya bose nta n'umwe urimo uwanjye naraza naza uzamubona sibyo mureka ntegereze nahuye nabyo ruko nawe irebere rwose yose ko numiwe yabamawe niko ubu ugiye kubyifata mute yawe navuga nk'akazi nkari ikingaruki wacu rwose yabawe niyo mipango iri mu mutwe wawe yabawe uzi ko uraho umukobwa aho nageze mukunda ariho nanjye ngiye kugera mwanga ntago bizi ubu se kwa kwandikira atya adafite isoni soma neza ariko yewe hari aho yavuze ngo sinyibe gukundana na sumuti inshuti twabanye mwana we ngo ariko nanjye ndi umuntu ufite umutima wagukunze nawe unyumvire ayo magambo uzi n'ikindi ubu butumwa ukwiye kubwereka sumuta hafe ruko sumuta yahita ajya muri koma none se utabumweretse yarangiza agafata telefone yawe akabusangamo ko narimba ubitse se ngo mbukwereke urumva naburekera mu rugo uzi mvukena noneho reka nkwereke reka mbugusibire niba utazaba umwereka siba rwose yee nguhaye ubwo burenganzira sawa mbega umukobwa
Ishuti ye kuko busaje anyandikira rya. Aho nashobora kureka sumuta nakunze. Ubu muri aka kanya tekereje ukuntu nkangira ukundo natinyuka kwandikira sumuta ubutumwa nk'ubuneze. Yewe nokomirwa gusa. None se rukundo we. Takumbyitwaremo gutegurwa. Uriya mukobwa n'ishuti ya sumuta. Numukoresha we. Icyo ntubize. Yewe niwe wamuhaye akazi. Nanjye ko ndi ubu niwe wakandangiye. Atota akazi ke. Ibyo yabyuriraho ashaka kubatandukanya. Reka nkubwire ni ikibazo pe. Ndatekerezaho nahera mbwira sumuta ngo mushuti we yambwiye gutya na gutya n'ukuntu amwizera. Umva birangye pe. Neze. Umva kugira inama. Vana ibintu mu nzira. Vana ibintu mu nzira. Rungura. Nubundi nge n'umukunzi wanjye rega. Dufite gahunda ku uyu mwaka utazarangira tutari kumwe ruko. Ibyo bimenye rwose. Erega iyo ukiri umusore, umukobwa wese aba abona ushobora kumubera umugabo. Nibyo. Aho ntiwibeshye rwose. None se ruko. Kushinye nge nzarongora sumuta mbere yuko uyu mwaka urangira. Webyifashe bite? Ngewe se. Ngewe iki? Nyine zuza abapadiri cyangwa uza abafurere. Ese rwose cyangwa nge ntibyanyubiye. Wabuze umukobwa ugukunda se? Nemva reka nkwire rwo. Ukuntu kera Derena yagukundaga. Akakuzanira ubuntu. Akazi wanyu gufasha mama wawe kubagara. Warezo ukamubwira ko udafite gahunda. Angaba abantu none baramutwaye. Uri mu mandazi. Sekaye numva rwose nakwikundira murumuna wa sumuta. None se ngire. Umuhuza se? Kazi shafatiraho dushake abakobwa bavindimwe. Niba ukuntu byaba ari byiza kwemeye we. Ndacyamugenzura ngo menye niba nta wamuntanze. Ese burya nawe ntiwagiye muri poza sumo? Ntaho nagiye. Aya masaha nayahariye gutegura imishahara y'abakozi n'abandi bantu bose bagomba kwishyurwa. Ukwezi kwandangiranye. Ibyo byo ariko si uwagufasha sha. Ndabirangije. Niba wari wigiriye muri poza igendere nta kibazo. Mbega ifoto nziza washyize hano kuri screen ya telefone yawe. Sha asumo. Masi iminsi hari ibintu nshaka kukubwira. Ariko naza hano ngasangura ibizi mu kazi pe. Kumbwira? Nagusaba ngo dutahe hano ndase ukabyanga. Nagusobanurira impamvu ariko. Si ugukunda kurara hariya ncumbitse mu babikira. Nuko aho wabimbwira imiguru wese nari narayitanze. Narara gusa kuri zo rwose sintume wiruhukira neza. None se basi wakwihangana uyu munsi nimugoroba tugatahana iwacu. Ariko tuyishi. Ko turi aha turi babiri. Ikintu ushaka kumbwira iwanyu utambwirira hano ni ikigogo. Asumo. Betsi banga ribi. Ribi? Numva ngiye kuzaturika umutima. Ayowe. Tuyishi. Niki? Asumo narihanganye. Ariko guhora nkubona ugendera mu kigare rwose birandambiye. Ngewe ngendera mu kigare? Intese. Asumuri inshuti yanjye urabizi. Ndagukunda pe. Ibyo ndabizi. Abantu ntabwo bakomeza kukubeshya mbizi. Ngo nihangane. Kaho. Ninde nandi bambeshye situshi. Ngira sha w'intera ubwoba. Ariko rero wihangane. Ubwo baburanyishe we. Sha wambwiye. Asumakira telefone yanjye wisomera iyo mesaje. Numara kuyisoma ndakubwira ibyayo. Ngo nyagasani mpereza. Numva ngiye kuzaturika umutima kubera urukundo nagukunze nkikubona. Nubwo wari urwaye bwose, inseko yawe nziza yacengeye mu bwenge bwanjye. Isura yawe itagira uko isa icengera mu mutima wanjye. Ndabizi biragutungura, ariko ubyihanganire kuko nanjye maze. Oya tuyishi, ibi ni ibiki koko? Iyi mesaje irava ikajya he? Iyo ni mesaje Fura yandikiye Nezerwa Sheri wawe. Ngo iki? Ntibishoboka. Fura yandikiye Nezerwa wanjye. Oya. Niko bimeze. Rwose umukobwa naramuhanye arananira. Ndamubwira nti Furaha kubiza uriya musore akundana n'inshuti yacu wamuretse. Aranga arananira. Nibishoboka tuyishi. Furaha nzi ntiyabikora. Umbabare wimubeshyira. Nuko nkubwiye kandi bigeze kure. Ejo nimugoroba baranahuye maze. Bahura? Bahura nyine. Tuyishi rekeraho. Ndekeraho ndakwinginze. Ariko.
Uziko namagaye nezerwa ngo nyiriwe akambwira ko adafite umwanya. Ariko wagiye umenye ubwenge wa mukobwa we. Njyewe ndabizi neza gahunda zose ndazikurikirana. Niyo mpamvu yakuburiye umwanya. Ubwo ronda kurena namugutwara azamujyana ubizi byibura. Mana yanjye ubizi nizo nshuti zo mukoko. Furanizeraga ntimushaka kuntanya n'umukunzi wanjye. Ariko araruhira ubusa, araruhira ubusa. Nahinge rwose. Icyo nzi nuko nezerwa atazamukundira. Urambabaje disi. Ariko uzi ko utazi abasore bubu. Fura hano umukobwa mwiza. Biramureba. Uva mu muryango ukize. Na akazi ke. Yiguriye imodoka wawe ukigenda n'amaguru. Ntego ntazamugutwara. Azamutwara se ntuzasigara uririra mu myotsi. Oya nago. Ngiye guhamagara Fura umutuke mutokoze. Umereze iyo telefone. Akira. Karani. Ufite soni cyangwa n'amatsiko. Ntakubeshye biravanze. Mbwira vuba ahubwo ntahiye umugoroba utashyemo imbeho nyinshi. Kandi navuye mu rugo ntitwaje icyo kwifubika. None se ko wanze kuza iwanjye ukanga ko tunahurira ahantu heza ngo tuganire twicaye dusangira. Urihanganira imbeho rero. Ugishaka kumbwira se biratinda. Akira ikoti ryanjye mukobwa mwiza utishwa n'imbeho kandi turi kumwe. Ubuse wowe sha. Njye nta kibazo. Urakoze kunyitangira ruko. Oya sinatumye imbeho kwica kandi ikindi ni njye wakubujije kwitahira. Moho. Ndakumva. Maze iminsi ntekereza cyane ku buzima. Ko ku buzima? Ku buzima. None se ko ntari muganga ariko? Ngo nturi muganga. Ndi muganga pe. Abaganga burya baba kwinshi muri ubu buzima. Umva. Umva. Nashatse kukwandikira. Nkajya nandika mesaje nkayisiba ntarayohereza. Ngatekereza gutelefona. Nashyiramo noneho nimero yawe. Kuyamagara bikananira. Ni ukuri. Niki ushaka kumbwira ubanza guca hirya no hino? Umuho. Umuho. Ndakumva. Ubona nakuze. Urakuze nyine. Nkeneye rero umuntu nkawe mu buzima bwanjye. Uti? Nkeneye umukobwa mwiza nkawe. Akamfasha uru rugendo rw'ubu buzima runsaba gusindagizanya dufatanye. Namukunda akankunda. Ese cyamaze iminsi ishaka kukubwira najya kucyandika bikanga. Yewe najya no kuguhamagara bikanga umuntu. Naritegereje neza mu bakobwa bibi. Sanga ukwiye urukundo rwanjye nta wundi ari wowe. Nakubeshya urantunguye cyane. Ntabizi ko ngutunguye mukundwa. Niyo mpamvu nanjye nashaka igisubizo nonaha. Ubwo se ubundi wantekereje ute koko? Njye numva gutabereye aho ngaho rwose udafite umukobwa mukundana. Wenda mu wo mwiganye cyangwa wo muhurira mu kazi kanyu k'abanyamategeko. Joro tuyishi. Neze kuchuru umugome. Jewe njewe nezerwa. Tu umugome ne. Nda kuandikira ntunsubize. Usige unyihunza. Nda guhamagara ntunyitabe. Yamara nakoresha nimero itari yanjye ukitaba. Ntega amatwi nkubwire rero. Impamvu ntagusubiza nuko nta gisubizo nabona tuyishi. Ariko neze. Ntushobora no kugirira ko umuntu yakugiriye neza. Reka nkubwire rero tuyishi. Ineza yanyu rwose sinari nzi ko izakenera ikiguzi kizampenda cyane. Iyo mubimenyesha mbere sinari kuyakira. Neze. Nagukunze nkikubona. Kandi nkubwije ukuri ko ari ubwa mbere mu buzima bwanjye nakunze umuhungu. Umbona wabonanye n'umukunzi nakunze tuyishi. Nkubwije ukuri ko niyo nkubona warashatse nari kugukunda. Umva tuyishi.
uru mukobwa mwiza pe abasore bariho benshi beza biza amashuri nka yawe bafite amafaranga nka yawe nge narime wasumuta neze nsaba icyo ushaka cyose ari kunyemerera nturu mutwaro ndemereye neze wende mbeshye kushobora kunkunda tishi sinabikora umubyeyi wandeze yantuje kutazabiza sinshobora rero uko wambabariye neze nanjye mbabarira ngo usaba imbabazi ahubwo uhaguruka ta amasaha arakuze rwose uvaga ndakubonye wisize iki wa muhungu we cyatumye numva ubucuti bwanjye na sumuta na furaha butagifite agaciro nk'urukundo ngukunda kugeza ubu natinye kubwira umukunzi wanjye ikibazo mfitanye nawe tuyishi kugira ngo ntatokoze ubucuti bwanyu rwose ndakwingize tuyishime isubireho isubireho pe nukuru w'igikundo ntuzabura umusore ugukunda utari nezerwa ngo ngwiki nta wundi nshaka uko nkundereka ni wowe wenyine nshaka neze ariko mana yanjye kuko uyu mukobwa mugire nte babari uceceke ndakwingize abari shiri mpamagaye halo ndakumva mama ni amahoro kumpamagaye ninjoro na mahoro nakazi kenshi mama neze umeze neze mwana wa ko numva mwishu njya utameze neza meze neza mama ryama burije rwose mwana wa neze mbwizo kuri na mahoro rega nuko naniwe gusa mama ryama turavugana mu gitondo ariko tuyishi sishitani wakuntumyeho ngubi byo nkureye ni ibiki koko niko wari usanzwe uteye cyangwa wararwaye ntiwabimenye he kuko ndavugana na mama wanjye utinyuke unyegero nk'abakabe sinigeze mburara mu buzima bwanjye neze ariko ndakubona ngata umutwe nkibagirwa isi n'abandi bayiriho niba wanze kunkunda basi nyemerera tubyara n'umwana neze nzarerewa nta n'umugabo nzashaka he Nurira France wowe he kongo nshuti nizeraga asumu nange natungwe no kumva umpamagara kuri telefone ntuka umbwira amagambo ntabashije gusobanukirwa niko se mukobwa mwiza kuba nakubwiye ngo ukanguke icyo ni kumpora wabimbwiye ushaka kunjijisha ngo hato ntazagukeka ariko ye akira telefone yanjye urebe mudi urebe nubonamo nimero z'umukunzi wawe umenye ko ndi njya winjijisha fura nk'ukubikeka message wamwoherereje njye narayiboneye narayisomye di hanyuma se nezerwa ubwe niwe wakweretse message namwandikiye asuma nezerwa ntiyari kubikora kuko yirinze kuduteranya fura ko wumva yirinze kuduteranya se amakuru wayakuye hema ariko urumva ukeneye kumenya uwambwiye amakuru ngo umugire ute fura icyangombwa nuko nakumenye namenye kuri indyarya mbi ese muko ubwo banawantwara nezerwa twakundanye kuva turi abana witwaje kundusha amafaranga mbese ariko ye asumu ndababaye cyane uwo nari ikibanga niwe wahisemo kumbeshyera rero indese asumu ubwo duherukana sinakubwiye ko mfite umukunzi witwa Ahmed sinakweretse ifoto ye hanyuma se mpamagara Ahmed umuguye muvugane ariko ubwo se namuvugisha iki nyine ntiwabona icyo umuvugisha ariko ufite umukunzi ubwo ntiwanyeretse Ahmed unjijisha ngo ntazagukeka tuza muko winkekera ubusa rwose none se ubwo tuyishimiye agira ngo ndebe kanguka ahubwo nk'uko nabikubwiye mbere muko birambabaje kubona mbikira tuyishime ibanga akikuraho ibyaha by'akabingirikaho ntibishoboka fura tuyishime bishoboka bite kumva njye bishoboka se nuko ntaguhaye akazi ndakubonye ahubwo wowe se umuntu udufata kimwe kandi twese turi inshuti yawe mbabarira fura si uko basumbanya nuko numva mintesheje umutwe ni gute tuyishima ashaka kuntwara nezerwa abanje kunteranya nawe fura niba ari akazi yampaye ndakareka kandi nako yarangiye umukunzi wanjye ndamubwira kareke ninjye ubabaye sumu tuyishime muhane ngacike kuri nezerwa yange kunyumva mubikira ibanga narangiza ashake kunteranya nawe koko mbega inshuti gito
ndetse kukitamburiye kuko fura ko twane inshuti turi batatu ni ngo utumwe ashaka guhe mu kirundo gaceceka nangaga gutokoza ubucuti bwacu nange ubwo nari nkimugira inama sinakekaga ko yambeshyira fura nditonda ariko sinkunda umuntu ushaka kunkora mu bwonko no kungira ikigoryi ariko tuyishime turabonana ubwo sugiye asumu Sengereza wanjye yabaye iki? Mukobwa wanjye maze iminsi mbona atameze neza. Amubaza akambwira ko ananiwe kubera akazi. Ariko winjiza tuyishime mu kazi kawe narabikubwiye uriho. Ubimenye? Byibuke. Umwana wanjye yize birebana no kuyobora n'ubucuruzi kugira ngo azamfashe ubwo nzaba naniwe mu kabugi. Ndabyumva. Tuyishime ubwe. Niwe washyigikiye igitekerezo cyo kwagurira ubucuruzi hanze y'igihugu. Yemera kuba umuyobozi. Kandi sinari kubyanga mbona bishoboye ndabyumva yego ariko surumva uwo mwana yazaruhuka ryari agomba gukurikirana ibikorwa biri inaha n'ibiri hanze ariko nakora wenyine nanjye ndacyafite imbaraga ndacyakora ndamufasha ariko ziko bibagirwa ko abagomba kwiyitaho nk'umukobwa akanagira n'igihe cy'ubuzima bwe ibyo narabimubujije koko icyo naguhamagariye nyine ni ukugira ngo umwegere nyine nka nyirasenge buriya wasanga rega hari n'ibyo yanga kumbwira kubera ko ndi umugabo yewe nanjye rwose maze igihe muhamagara nkumva atameze neza pe akambwira ko ananiwe rimwe na rimwe akambwira ko ari ukubera akazi kenshi ariko mu by'ukuri afite ikindi kibazo kitari akazi ubusanzwe umwana wanjye tuganira byose pe sintinya no kumubaza niba nta musore barahuza ariko iyo ngingo iyo nyigezeho aranseka akambwira ngo igihe ntikiragera icyo nicyo nashakaga kukubaza niba nta n'uwujya ubona aza kumusura hano aze kwasurwa n'abantu benshi baba abasore baba inkumi ariko mbabona ari bagenzi be da wariho nawe rwose ubwo se ari uwo akunda cyangwa umukunda yamusura atyo ko yaba afite umwihariko nawe nabonye rwose nawe ndabonye yewe ubu kuva bwake ntarabyuka rero kuva nimugoroba yifungiranye mu cyumba cye namukomangiye ngo aze ku meza arambwira ngo arananiwe ntabyuka mu gitondo nabwo ndamukomangiye arambwira ngo arwaye umutwe ndamwinginga ngo akingure nibura murebe nabwo aranga niko kuguhamagara kuko nyine iyo myitwarire ntisanzwe rwose henga mukomangire nanjye tuyishi wabaye iki mwana wa ni iki kizakurize nyagasani we niko ijisho ryawe ryabyimbye rirarengerwa neza neza wabaye iki mwana wa ntabwo zikinga urwo rugi sinshaka ko papa mbona funga shanga ubu se wagiye kwa muganga mwana wa nagiyeyo none se wabaye iki hene bikira uyu ni umuntu nagiriye neza wangiza atya shanga ubu se ni iki yagukubise koko niko tuyishime karame ni iki yagukubise nanjye sinkizi pe yaba we yakwangije numvise nsa n'ukubiswe ingasire mu jisho nibyo gusa numvise umuntu wagiriye neza yaje kugira atyo nta kibazo mufitanye tuyishime ntabwo byumvikana ni birebire gusa byose ndabikubwira ariko ndakwinginze wakabyara we shanga utazabibwira papa ibyo bintu udashaka kubwira papa wawe ni ibiki muko ibyo bintu udashaka ko papa wawe amenya ni ibiki yesu we bibaye ryari neza warize cyane numva birandenza sumo waba uruze nk'umwana muto nawe wagira ngo arahiye yego ndaguhoza birananira bindinze gufungira naha mu cyumba nisohokera njya kwirarira aho utandiba nkinguye rero usanga wasinziriye yewe data we ni ryari tuhu ni saa tanu rwose si ijoro nyirahaneze sasumo ndashaka kugusaba ikintu iki kimwe ntacyo mbwira neza kuki koko kuki wambije ko utishima gukunda ibintu bitakubaka ntabyo nari kukubwira sasumo udashiriye
se w'umusore wese wakubwiye ko gukunda waramubwiye Oko Komeza gukorana nawe nkamwizera akagira ubwo abishyira fura kugira ngo amunteranye utarabimbwiye koko neze nanga kuguteza ibibazo mu kazi sheri ako kazi wangaga kongeramo ibibazo se n'ubundi ko nagasezeye kandi nabi sheri ngaho mbabarira basi narakosheje neze akazi yampaye ni kakuruta urumva none niba wasezeye akazi ko nanjye rucyasezera tugasubira iwacu inzu tuzabamo yaruzuye twitahire twihutishe ubukwe bwacu twibanire mukunzi wowe wireka akazi neze mukorera tuyishime umukoresha we ntaho uriye nawe kandi asoma ntuzongere gushidikanya ku rukundo rwanjye kubona urira ngo tuyishime n'umunyamafaranga ngo afite iki n'ibiki mbabarira mukunzi abivugishijwe n'agahinda kuko wabije ko gukunda yabuze uwakunda arankunda bisi azi ko wantwaye umutima n'ubwenge nubwo yampemukiye ariko ndumva nicuza ibyo nasize mukoreye neza wowe iki ntagiye kungura umutima wakuze ikize kandi kitari ugusezera ku kazi namukubise namukubise kungura iki neza irasobanura neza nitegereje tuyishime ntekereza amagambo yambwiye abeshyira furaha ntekereza icyizere cyose nari mufitiye nk'inshuti yanjye numva mu mutwe burayaze mpita nterura icyo mbonye hafi aho nkimuhunda mu jisho nsohoka ntareba inyuma mana we asomo wowe kuko watinyutse turabikora ariko byose ni wowe sheri uramukereka njye kuryama ndumva uguze icyo mvuga rwose oya ugiye kuryama hese ngiye kuryama mu ntebe muri saro oya sheri waretse se tukaganira erega waje kutwihisha mu buriri nta soni ni kasumu twagushakiye ahantu hose naho waje kwihisha mu cyumba koko ndeke ndumva ninaniriwe yewe ubukwe ni ubwanjye cyangwa n'ubw'umuhuza ubwanjye ariko ndumva nta murari mfite kubera iki se ariko fura uribuke ko twari batatu badasigana ibyo ndabyibuka cyane rwose asumu ndakwiyamye rwose ntiwongere kugarura ibyawe n'uwahoze ari umuyobozi wawe ibyo ntabwo dushaka kubyumva ubu nibwo ntekereje ku bushuti bwacu muho wowe ntabyo uzi fura huye nanjye natwishime twabaye inshuti tugitangira umwaka wa kane wayisumbuye twiga kaminuza turi inshuti zidasigana twitwa abamarayika batatu kubera umubano wacu watangazaga benshi na n'ubu tuyishime nta nayibuka kuko ndetse ukuntu twajyaga twishara tukavuga ukuntu tuzataha ubukwe bwa buri umwe muri twebwe ubinyibutse asoma ariko uzi ko numva namuhamagara fura nibura n'umusaba imbabazi z'uko nasize mukubise ariko mukuru wanjye wabaye ute koko uzi ko wanyoye we ko ataha gusabye imbabazi ko ashaka gutwarira umukunzi wawe cyangwa ko atazisabye furaha yabeshyeye wajya ureka ubutesi umva yemwe bako tuyishime mu mureke asumu uyu ni umugoroba wawe mwiza sohoka hanze urebe urubyiruko mwabyirukanye inaha iwanyu ibyishimo ni byose kubera ubukwe bwawe dore bariya bose baragutegereje ngo bafungure umuziki ubundi barare babyina barikeshe bishimye kandi nawe ugomba kwishima umunsi w'ejo uzasanga uwukunda wowe uhora ugukumbuye uzajya utawuzi ko utashyiwe ahubwo telefone yanjye iriho shakira ikizi ndashaka guhamagara nezerwa uzi ko ikanzu yanjye ariho ugombaga kuyikura mu mujyi imyenda yawe yose iri ahangaha rwose mukobwa mwiza ni rukundo wayizanye ariko n'abana babi ahubwo kuki batamvugishije koko bayizanye igihe we na furaha mwari mwagiye gutunganya imisatsi kandi mukunzi wawe namubonye pe arakeye reka tuyishime ave mu byo aratasuma ushatswe n'umusore mwiza pe nezerwa n'umusore mwisetsa nawe mukuru wanjye yamenye ubwenge shafura amukacira bombi bakiri abana ku buryo nezerwa nta wundi mukobwa ari gutekereza mu bwenge bwe ibyo byo uretse ko n'uyu ari ubu mbese ya myaka yo gutekereza gukundana bayinjiyemo nk'akunda undi ibyo byo rata tujya kurangiza amashuri abanza nezerwa yapfushije se
uwo bakundaga cyane birambabaza pe akaba umwana w'umuhanga cyane ariko aragenda mara igihembwe cyose atigasha nibyo kuko mama we yananiwe kubyakira abanza gusa n'utaye umutwe banamujyana indera aho agarukiye kwiga rero ajya numva amufitiye impuhwe nyine numvaga amubabariye nkamufasha gufata note turangije amashuri abanza rero Imana igirira icyo ibitwohereje kwiga mu kigo kimwe twenyine tuvuye kuri iriya primaire yacu twari babiri turigana ariko ubwo mama akomeza kutamererwa neza yego disi yageze mu wa gatatu ahita asa kuba umugabo wabo mu rugo urakomeza sha urebye namukunze ari uko avuye mu ishuri yize igihembwe cya mbere icya kabiri kigeze hagati aramamagara arambwira ati sha mvuye gusaba uruhushya ndatashye kandi sinzagaruka kwiga sha mwakwemera ko naturitse nkarira gusa gusa urukundo we urakumva nawe ashobora kuba nari ntarasobanukirwa ariko ko mukunda ko yaragenda birwara pe sinjye wabonye ibiruhuko bigera ageze ahantereka ibikapu hasi nirukira iwabo nawe nafungiye feri ya mbere ngize ibyago nsanga adahari urukundo rwanyu muzarukomeze mujye mwibukiranya ibyo byose ntuzamubabaze kandi nawe ejo nzabimubwira azirinde kukubabaza ubuzima bwe bwose ariko ubundi telefone yanjye nagusabye irihe ngo muhamagare ko numva mukumbura uyu muhungu Umaze kumpamagara bambwira ko bamaze kwitegura oya humura rwose nsigaje kwambara inkweto zonyine ndaje tugende ruku gira ngo uzi urebe ukuntu abamotari bene wanyu bakamejeje hano mbega ibirori byiza we ariko ukomeze mu mutima niyo ariko abantu bose bafite uko baba bameze simbizi pe ariko ntabwo ndakora suragira ngo akubwire simbeshye ruku ndumva ntatekanye ndafashe ikintu nk'aha nagaruka nkakibura nibyo nagiye kogaho kugira ngo nkarabe mara umwanya mpagaze nabuze isabune kandi nyifite mu nga ntawe unyumvire pe birumvikana ko ufite igishyika cyo kurara mu rugo rwawe n'umukobwa mwiza wakunze akagukunda kandi urukundo rw'igihe kirekire wangira akanyugunyugu uruko nkaguruka nkagwa mu cyumba cya somuta nibyo nkamwitegereza uko yisiga uko yambaye uko akeye ndumva ashobora kuba asa n'abikira mariya ariko mana sinkubeshye rwose ariko se yemwe bahungu ko mwashyize mu nzu z'abakobwa murugiye ngo abe umukobwa batubaye ngo twabakerereje ntugire bwangu turaje mama turaje rwose namaze kwambara pe dore n'inkweto nazambaye tugere rwose nta gisigaye ntuse badi ntutebuke rwose hagarara neza ngo utunganyirize karuvati se biratunganye bimeze neza none iyo telefoni si yanjye rukuru cyangwa n'iyawe umva nakubwiye ko ubungubu nubwo yaba arinda ugushaka utemere ku mutelefoni yesu ndabyumva rwose yesu ariko rero reba uwo ari we da wasanga ari umwe mu bakozi dukorana mu mujyi uje mu bukwe akaba yayobye ariko si ko na data buje ari bubutahe neze akira isomere nibikira uko akubwiye ngo iki tuyishime arambwiye ngo aremera imishyikirano wamuretse ariko akumva icyo cyasha baguteye bazakigukiza humura ariko ijisho ryanjye rizakira shanga uzi icyambabaje ni ukubeshya papa kuko ntari gutinyuka kumubwira ibyambayeho bihorere indyarya ihimwa n'indyamirizi ariko rero shangazi ntuzibeshye wakabyarawe ngo papa amenye ko nabeshye yasumuta amukunda kubi n'ikibazo cyo kuba yarasezeye akazi ntabwo ndagikira kugeza ubu amenye ko nahimbye imibare rero itabaho ntamufungisha yababara cyane yewe humura sinzakuvamo umwana we aramukunda se ku buryo yamurutisha umwana we w'ikinege tuyishi ariko wibuka ko ari ngiri mu makosa shanga kuko nifuza umusore wakunze asumuta
kandi ibyo data ntakwiye kubimenya. Uramuzi musaza wawe bye n'ukuri ntajya abagama. None se ubundi ko nshimye umukobwa bamufunze bizatuma umusore agukunda? Ngo ni wibeshye. Kandi umusore ari umpamagaye ambwira ko ashaka imishyikirano. Shanga nta kindi mwifuzaho. Kuko numva nta wundi musore nakunda. Nizerwa nyemereye akantera inda. Byonyine byabihagije. Nzarera uwo mwana. Aze mubwira icyo nifuza yemere kukinkorera. Nimara gutwita nibwo nzakora ibishoboka byose umukunzi we akamufungura. Vukuvuyeho. Oya Tishi, wishaka kwicisha asagahinda. Uriho yakubyaye urumwe akurera wenyine. None ngo twarindi wanyu muko. Reka. Kirazira kikazirizwa ko nkunda nezerwa kandi ntashobora kumubona ngo ambere umugabo. Urumva nakora iki koko Shanga? Azambyarira uwo mwana umwe ntabwo azananira. Vugovuyeho. Ihangana ariko niburunwa y'amazi papa. Nta amazi nshaka umuhubu. Ahubwo nge nduva muzeye ataho umuhubu. Akajya mu rugo rwose akaruhuka. Aranyemerera se. Ndagenda njyese ntabonye umwana wanje. Niko neze. Asumuta wanje nirereye koko ingeso yo kwiba ko ntayimuziho. Ni gute bafatira umwana bakamukura mu kwe bwe bamushinja ubujura. Bakamufunga ngo yibye za miliyoni kwa kabenga tutigeze tunatunga. Icyo asumuta zirarakizi. Kandi Imana nadufashe gikemuke muze. Wihangayika rwose. Wena n'umubwire neze. Barakubungurira na buriya ibintu n'ibizima mu niko. Amakuru rukundo abwira mugenzi we adashaka kutumenya meza ati. Tuza papa. Tuza wikwitesha umutwe kandi uziko wirwariye. Amakuru maze kumenya nayo. Kandi maze kuvugana n'ugomba kubura ndasumuta. Impapuro zatanzwe zigaragaza ko amafaranga yose yasohotse mu kigo ku buryo butazwi si impimbano. Bivuga ko niba nta gikozwe uyu munsi asumutarara muri gereza rero. Baramumanura nyine kuko iminsi yo kuba kuri polisi yarangiye. Ariko akanakumira rwose. Uze nkuri iki koko ruko? Nemere ngayike kugira ngo umukunzi wanjye adafungwa koko. Ugayika gute? Yerekana agiye kumureba nk'uko yari yabintegetse. Hanyuma nta kindi ashaka. Arashaka ikintu kimwe ko mutera inda hanyuma se umutakari kurwo. Ariko uzi ko iyo ndashaka ashobora kutayibona kandi se umutayarenganyije akava hariya hamusimbura. Murikira uko nkuriki ngo ndengere umukunzi ntamuhemukiye. Kukuye mwikifura. Ihangana sumu. Ubwo ngize muri kwihosha kuvugana nawe ushobora kutarara muri gereza. Ariko fura ubundi ko kubishuti bigenda koko. Tuyishime. Inshuti nizeraga. Imyaka yose twamaze dukundana kivandimwe. Turi inshuti eshatu zidasigana. Anyerereze muri gereza mbeshyera koko ku munsi w'ubukwe bwanjye. Njye naramuzinutswe. Mana yanjye naramuzinutswe. Umva ko abantu bababarira. Kumubabarira uriya w'ibikore. Mana yanjye umbabariye uri wakagera koko. Uyu munsi ntibamumanure koko ko mwingenzi. Iminsi maze mu buroko niba ari ishuri bashakaga kunyigisha uko nabyize koko mbabariye. Mana we. Fura uzi gufunganwa n'abakobwa bakuye mu bubari basinze maze bagakubita n'amacupa. Uzi gufunganwa n'abakuyemo inda abajugunya abana mu musarane. Ntacyo nakoze koko. Asumo ndakwinginze ihangane nanjye utangize mbabarira. Uriho niwe wenyine uri kwikurire hano. Ambwiye ko atarazi ikibazo cyawe ko ndetse yaramaze igihe asaba umukobwa we kukugarura mu kazi kuko akuze kuba umukozi mwiza undi nawe akamurebega. Sinasubira kumukorera fura.
umva angirira neza nyizegereza ariko sinzasubira kumukorera ariko ubundi papa na mama wanjye nanezerwa batashye ko bataje kundeba ugira ngo usishobora pfa kwemerera umuntu kukuvugisha sumu fura uko nyinzi wagwaye uruhe nkavugana na nezero sumu ndindira gato reka nzi sibyo reka nze nkubarira nyumve ko bishoboka neze mbabarira ngusabye imbabazi kwirenganya n'ukuri ndakwibuka ugiyunguka mu marembo iwacu uzi kuje gusaba umugeni ugasanga barangije kunyambika amapingo ndibuka n'ukuntu nahise umera nk'utaye umutwe agahindaga kanyica ntuyizeye ndayizeye icyo kikiri mukunzi wanjye ndabizi bizazanyuraho kandi tuzabicamo dukomeze dukundane tubane tunezerewe ubuse kuko mama wameze aratuje kuko azi ko nta kitagira iherezo neze mbabarira utuze ariko nkubwije ukuri ko nigeze na rimwe nkora ibinyuranyije n'ibigomba gukorwa mu kazi kanjye nigeze na rimwe ntekereza ko ibi kigo nkorera urasobanura nde koko shiri ugomba kubimenya ndakwinginze tuze wikwisobanura ndakuzi ndakwizera ikiruta ibindi byose ndagukunda ikizira ndakizi neza reka kwirenganya unasaba imbabazi tekereza ariko ko wavuze ngo bashobora kunkatira imyaka icumi yose neza ubwo waba ukinegereje koko uretse icumi bike si ijana yo sinagutegereza somo uri waraza ryari koko ngo ndenganure umva shiriya nutanarenganurwa uyu munsi uzarenganurwa kuko ukunganira mu mategeko yasabye urukiko ko urubanza rwawe rugomba kuba ari uko uriho ageze hano yego ndasubira kurara muri kasho neza nta cyangana shiri ariko ubuze ukuntu wameze wambabariye nanjye utandiza somo wambabariye koko ibyo bintu bishoboka ngo bakore kuri bafunge njyewe ntabwo byumva nkibabariye iki koko ariko se ubwo ni umujinya gusa ndicuza icyatumye witwa mushiki wanjye mukabugi ye umuntu mukuru ntugira umwana inama koko ni ariko ndarengana ndarengana urengana iki ndarengana rwose ndarengana ubwo se urampura iki urarengana ko nakuzanye hano ngo ugire umwana wanjye inama umenye ikibazo afite ukimbwire warambwiye nkubwira se ubwo urumva nari kukubwira iki kandi yarambujije ariko uba mumeneye ibanga mena ribanga tuyishime umukobwa wanjye umukobwa umwe rukumbi wakuze mutoza kubaha abantu bose kubakunda kimwe atitaye ku cyabarusha atinyuke ahemukire mugenzi we ntasoni inshuti ye koko ariko inshuti muzi icyo ari cyo inshuti muzi icyo ari cyo ndabyumva yarahemutse ariko yamagara aterewe hejuru buri wese asamayeda numva koko ubwo iyo niyo nama wamugiriye mukabuge nari kubigira ari ibyo ngibyo ntabwo habaho iyo abantu bitangira abandi umuntu abintwari byagenze bite ubwo ni ubugwari winjije mu mwana wanjye ubugwari ariko njye numva nakwiriye kubizira ngo nguke ndavuze ngo none ahangaha fata ivarisi yawe umvire mu rugo hasoni ntuzongere gutekereza ko ngenda umusaza wawe papa ndagenda di mvira mu rugo se n'imvira mu rwanda ubundi si usanzwe unuzi ariko ubundi niba warakunze uriya mukobwa kuruta umwana wawe wabivuze neza uvuze ngo iki mukabuye ndarivuze nyine ndarivuze uriya mwana mbyaye njyewe umwana mfata nk'umwana wanjye tuyishime turabazi njye namukundiye yuko akora akazi akabaza ubwenge agakorana ubushishozi nta kindi yewe genda rero mvira mu rugo genda ndagiye rwose genda niwumva ko ugomba gusaba imbabazi uzabone kungarukira mu rugo imbabazi se si hasoni none aba mukuru wa kaka
Oya mbeshira neze. Mbeshira nukuri. Ngaho sana kutwihubwire n'ikindi utibuka. Seri urambekeye rwose. Ibintu byose uravuga ngo ndakubeshya. Ngahambira kimwe cyonyine wibuka. Ndibuka. Ebungire. Ndibuka nyine ko nagusabye imbabazi. Nyine. Na ikindi nibuka nta kindi nibuka bawe. Ugomba kumembera rero ko nkwibukije. Kete nidusubira ku kwezi kwa bukishi ri nibwo mbyibuka byose nanese ko ariho byose byabereye madame karame patron ese nkubwo patron bitekereje ute kuko asumu karame neze fabese ndagushimira cyane ko wankunze asumu iyo utankunda umva ndi umusore w'imbwa wihebye ariko ibyo nagezeho byose mbikesha urukundo rwawe ivu gutyo neze mpora nibuka umunsi ngo sezera nkubwira ngo mpagaritse kwiga amarira warize babarira winyibutsa waza mu kirugo ukaza kundeba ukambura nagera mu rugo bakambwira ko waje kundeba ukambura mu gihe nkibazo ko ndi buhinguke mu maso ya papa wawe mubwira ngo ndashaka umukobwa we mvuye kunyonga igare ubu uragarutse ndabyibuka rwose kuko nananiwe kwicara iwacu ntarakubona azo kimbano za wiruka urampobera koko twembi turarira shaki kirya gihe niko navumbuye kunkunda njyerewe nayo ntarasobanukirwa ibimbaho ibyari byo nahise mbimenya koko irya joro sinasinziriye kandi niho watangiye kujya ungira inama ngo nijye umwuga nibura utereke igare ujye kwiga moto mva ku bunyonzi mba umumotari kwiga imodoka niwe wangiriye inama mva mu motari mba umushoferi wacu ubu mbasha kurenga imbibi z'igihugu cyacu kubera ako kazi mbese wambereye umuriro umurikira pe sinkubeshya rwose nanjye rero najyaga kwiga nziko ngufite mu mutima wanjye yiga agacishikaye ngo ntazaza naratsinzwe kukangaya neza kuko nari nzi neza ko wari umuhanga mbese wambereye urumuri nanjye ko wabona ari rukundo n'umuhoza ashimire murumuna wawe sheri yarakoze kwemera urukundo uriya mushuti wanjye watinyaga abakobwa yaramutabaye pe ndekura sheri ndekura njye gukingura numvaga nashaka kumagura ku wawe aya ndakora njye gukingura ariko ubangoke ibi ni ibiki dore ko ari iwawe senyine Sheri ishabanguka ndagukunga ariko neze ubwo isuka abashyitsi tubonye atari bo twari twiteze ngaho ne ndebera nawe ni bandeze tuyishime na furaha ndabizi ko utunguwe no kumbona iwawe n'ibyo nagukoreye asumo soni ahubwo usangize wowe hano mu rugo rwacu ariko mumbabarire rwose abantu mutagira isoni nta kindi kizanye umugenzi wacu hano atari ugusaba imbabazi niko fura se wavugaga ko utazamubabarira byabaye ngombwa ko nanjye ntanga imbabazi asumo ntanga imbabazi urabizi sheri wanjye asumo Asumu ndapfukamye n'ukuri ngusabye imbabazi kandi n'umugabo we nezerwa nawe musabye imbabazi nzi ko ntazikwiye ariko ndazisabye tuyishime bafunzweho wumva uburoko washakaga kunyohererezamo icyari cyo urumva papa we yaramuretse arabanza ajyaho rwose yumva aho yashakaga kukohereza uko hameze Ndarega nta rindi ijambo navuga uretse gusaba imbabazi urukundo rwanyu ni umutamenwa narabibonye warabibonye ukunda n'ibibi ibyo byankoreshaga asumu ndakumva umutima wageze aho urange ni ku bucuti bwacu ko turi batatu njya gusura tuyishime muri gereza bujya kumusura koko akimbona rero araboroga cyane nsaba imbabazi mbura uko mbigenza ndazimuha yewe na papa we kugira ngo ahaguruke amufashe ninjye wagiye kumwikubita imbere ndazimusabira ariko ye nabuze icyo ndenza rwose mukunzi wanjye ese urabyifata mute tishimye koko inshuti yanjye nizeraga urushake kunyaranya na furaho ugamije kuntwara umukunzi ariko ye ubu se shenge washakaga kuntwara nezerwa uzi twaranyuranye mu nzira ireshyite kugira ngo dukundane tugeze kwemeranywa kubana uwumvaga twaranyuze mu nzira ireshyite nsabye imbabazi ni ukuri maze akanya ncecetse ariko shiri ubushuti bwanyu njye ubwanjye narabwubashye kugera ubwo ntinya kukubwira ibigeragezo ndimo kugira ngo ntabuhungabanye enda gusabye kandi imbabazi shiri musubirane ubushuti bw'abatatu badatana sibyo mukundwa
Tuyishi, karame. Nubwo wampemukiye. Kwigeze gutekereza ko turi inshuti. Ndakubaho. Urakoze we. Urakoze. Yasumura koze Imana igumugisha. Ariko ugomba gusaba abantu benshi imbabazi. Ibyo byo na nyina yabimubwiye. Inshuti zanjye nanezerwa. Ababyeyi bacu n'abavandimwe bacu warejeje amarira menshi. Umunsi banjyana ku munsi w'ubukwe. Ibyo byo.